Uragera Mu izina rya Yesu, toka Satani. Iki? Mbonye Satani ntarajya mu Njyewe ndi Satani? Ahangaha nyine, impamvu ndimo ndaza mvuga ngo cyabembutse, cyabembutse, cyagiye gikora ibintu by'inkorango, ndimo ndabeshya, namareshya mugeni nyine, ndimo ndayobya uburari. Uri kubeshya nde sasa rero? Hari icyo kibazo. Ni rusatira, ntawe uzi. Ahubwo se we wageze ahangaha ute? None haherukaga ka gahungu kahuhuswe. Ni njyewe nyiri buno butaka, naje kwisubiza ibyanjye. Nese wari waragiye mu kuzimu? Mu kuzimu se hajyaho abantu? Ni ikigaragara ni uko nawe wenda kumera nk'aho utari umuntu. We, ntunuke, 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 urumva? Ntunuke. None se nyuma Nisonare urikorera ubundi ubu matora n'ubu busafuriya budafite ishingiro na rugero, ubundi uri kubujyana he? Butarura nyine ubujyana mu nzu, ibinzanye ndabikubwira. Ahubwo se ko ndeba wagira ngo uri umugore, kandi bambwiye ko hano haje inzovu y'umugabo? Ndi umugabo, ntabwo ndi umugore. Uri umugabo ukaba utumbaraje uko nguko? Ese bivuze icyo kuba numbaraje? Urabona bintwaye iki? Ahubwo mbwira niba ari gahunda ikuzanye, winjire, ubwo tubyimenyere njye nawe. Nyine reka mbikwereke. Urashyushye se? Ntabwo uri akazi yazi. Yumvara, ahubwo uri kunindira ibi byose wakabaye uri kubikusanya. Niko se kuko nabyuzuyemo ibiryo? None se ko rwa data na rugango rujya kuvoma, mbanza mbyoze, nkimara kumva ko hano haje inzovu ngo y'umugabo, bakavuga ngo niba ari umugore, ngo niba ari umugore, ariko nta mugore wangana kuriya, ngo ni inzovu. Nese ntekereza, ndavuga nti ngeze Se nkihindukira, njye ndishyushya, njye ndishyushya rwose, banshakira ibinini rwose. Rero nkimara kumva nyine rwa data rwari rwibogetse mu cyumba, ariho ruri kuvuya byinshi imvange, mama yari yagiye gusabiriza mu baturanyi. Nyumva iyo nkuru, nahise nyine akimara kurya, niba agiye kunyara, niba agiye kunya nyine, umusarane wacu wacukutsemo icyobo kubera waragenda arawuzuza. Mbonye agiye nyine agitangira gupfupfunuka mu kibuno, mpita nkusanya bya byombo byose, mpita mbishyiramo hano, mpita nibuka ko ntaza nyine. Abasore b'ubu urabizi, mwigize ingetura ku gahato. Oya, ntabwo twigeze mu njye, turajya sindi bo nge, ahubwo wagira vuba vuba, jya mu nzu. Nigodora. Humura. Tuzagura n'ibirenze. Icyo uzaba ujya gusasa. Nkabyinjiza tujye gusasa. Sha, none haranyica ibi byombo, murajya hehe uyu munsi? Urishyushye, urishyushye, wagenda tayari. Yakubita imfubyi. Mbankuramo se, mbankuramo. Yaya, iki kigofero cya data si ubu ni ngombwa kucyinjizamo? Banguka, banguka. Ibi bishwange Nageze mu buriri. Ibi bishwange by'ibishwambagara reka mbisiga rwa data rutazanankuriramo iyi myaka, mu izina rya Yesu. Ndirukana imyuka y'abarongi, ndirukana imyuka y'abagome, abarozi irusatira, mwarasebye. Akira, ngwino winjiza n'ibi, nibirangira urabyoza. Ibi bibata bya data, musubireyo, nimutoke. Ariko se ugeze? Nimutoke, nimutoke. Niko. Njyewe nyine ko naranje kwiyambura. Nibyo si byo nakubwiraga se ngo kwari ukugira ngo rusatire kanyata? Hanyuma oya, si ngombwa kubikuramo mu nzu hanze, ngwino mu nzu duhite dukora na ivi. Oya, kugira ngo tutahagera ukambwira ngo ndimo ndatinda. Sha, uraryoshye pe. Uzi ko Ndagutamira. Uzi ko ndusha mama wanjye kugira icyanga? Ibi ngibi njya mbibona hariya. Muri Kigali. Uriya nkumva ubushagari wambabariye. Biriya mubyihoreye, tuzagura n'ibindi. Ngwino, ngwino. We ntugire ikibazo. Ubundi unetse. Aha ugutata gusa. Sisi buratsa yowe awa yawe warawusutse muri usanga fi fisi nawe washyizemo n'igiti, fisi washyizemo karoti, fisi wayo wajyo yajya reka nitahira fi fisi buratsa nawe, buratsa nawe, buratsa nawe, niba uyisigarane yawe ni munabara yawe fisi ndi kubabara fisi ntabwo nzongera gukinisha abagabo bafite imidigi fisi we ayo we. Hari umugabo duturanye nari naramufense, ariko ndahita ajya kumusaba imbabazi fisi we. Fisi mbabari yamamari we. Ibintu ndabivuga abagabo rwose aho muva mukagera mu mbabarira ntabwo nzegera, ariko cyane cyane abantu babyibushye we iyo amatara yigumane n'umuheta w'intumba yo ku gasozi ansenuye abagabo arakaberabera arakahambirwa aragapfa nabi. Ruriya ruhunagare ngo ni rwa data si ubu bino bisharagati nari nzi ko mbyiyambuye ntazongera kubyambara ukundi nayo none warushye ntaruhuka kabaye icwenda ni koga nsubiranye ibishwambagara byanjye. Ubundi data yaramvumye nta kintu kizima nazageraho akiriho kereka napfa, kereka data na mama nibapfa bakava ku isi, n'ubundi na nyakuru yarapfuye.